Twateguye no bw'u. Yewe tuzi ariko ntukiruka Ndakora iphone nini we. Natwe twarakubiswe na urahumura. C'est beau. Oui. Na ego uziko nene bagiye kubwira. Wa mushyitsi uziko twe twamwibagiwe. Genda umusasira ryame. Sibyo? Noneho tuza twebwe dusigare muri tujye dushe. Okay, sawa cyane. Bikurikirana. Karibu. Yego. Ubwo rero nukenera dushira hano hirya sibyo? Yego. Ubwo nta mu gitondo. Sibyo? Ejo ariko ntabwo wahita ugenda baby sibyo? Baby. Ngo ndi? Baby. Oya, no baby hano. Urabizi nakunze sibyo? Oya. Mani byari bya kera sibyo? Bigenze bite? Oya nshuti yanjye oya. Uri kunyumva neza? Umva iby'urukundo rwanjye nawe byararangiye. No baby hano sibyo? Hano ndi mu rugo rwanjye sibyo? Ntabwo nshaka gusenya none pe. I beg. Baby. Oya. Ndakwiyamye mwana. Wiza kumvangira ibintu mu rugo sibyo? Ndakwiyamye pe. Hano habeho umushyitsi w'umugabo wanjye. Uri kunyumva? Sara. Nagize amahirwe ndongera ndakubona. Wigiye hafi yanjye. Nta mahoro nzaguha kandi ndabizi neza. Nzagera aho nkwegukana. Nagukunda. Ujye umbwira ngo nagukunze udashoboka. Ariko nizeye ko umunsi umwe kandi uzashoboka. I'm serious. Sidhiro ni danje. Nakonera byari yaryoshye. Twagiyemeje bro. Cyane twe tumeze bien. Hano nasa nk'inote ya 5. Urasa nk'amafara. Cyane ya sense. Asa nk'inote y'ijana ya kera. Nyarumaga ahetse rubado. Cyane. Nzo musaza nowe. Nisogoko. Ibi nibyo mbona n'ukuri cyandi kurota. Uki se bwo? Ndi kurota cyane ibyo. Baby, iyi message ni yande. Uyu ninde urimo agushimira ngo waramuryohereje ibintu nazi. Mana isi n'ijuru koko. Kandi biswe bwa mbere mbonye no message. Byisubiriremo nawe. Biswe n'imwe Uyu ninde uri kugushimira ngo waramuryohereje. Shamana yanjye. Ako baby, wabinkora reba hano. Koko. Bebe kama ndio nimero wabona bibeshye n'ukuri nago nyizi bisere. Acha nikwambie jambo moja. Tusikae kwa maneno sana. Asibe. Kila kitu nakupea. Buri kimwe. What the fuck? Bisere nini nimero bwa mbere nibonye. Akubwira ngo nyine ngo waranyohereje ngo tuzongere. Se baby ndagenda nyine nawe ugasigara muri izi gihe. Sabya n'ukuri n'ubwa mbere mbonye no message. Kila kitu sinakupea. Kila kitu sinakupea. Hela sinakupea. Ukitaka ngo muvya zinakupea. Mbe wanyumva. Wayo binkora. Birisa n'ubwa mbere nimero nibonye. Ukiitisha nakupea. None bari kugushimira baby warangiyohereje tuzongere n'ubundi. Koko hari ikintu nakwimye mu byo nari mfite. Ako ni wowe nyine inyitorano ndayibonye.
se abagore mwana umuntu nta kintu mva atagerageje guheza yarangiye mwana bebe wanditse mbabariye basi nta kintu nawe atabikoreye nubwo kumenya ngo ntabwo neza se wanyumvishe basi ni ukuri ndakwinginze sitaki kusikia maneno yako wambabariye ni ukuri sitaki kabisa bebe bebe chana na mimi chana na mimi okay bebe nta kintu nakoze amazu imodoka urafite ako nyine bebe basi akira amazi kwinginze ho byarabyimenyera mbase bebe ndebe asishira wagerageje ukanyumva basi ndagari wanyisese kongerewe ntagushimishya ukabyara babe this time I haven't sitaki excuse zako kabisa bintu nkore niwe muntu mbabaje mu bebe buzima kwikima bwawe ngaba simbwira ushaka no I don't listen my babe praise me nisuko umuntu tutazi adushwanisha you respect me yeah achana na mimi sawa ngendeka sanga buryohereza bakuryohereye urabizi ibintu byose bishyira mu biganiro sibyo basi reka tugende twicare tubiganireho tubishakire igisubizo ni nta nimero turebe nyirayo be please njye nicare be please ndakwinginze bwa rimwe basi si ubwa mbere be please excuse me ndekura sanga hagiye babita inshoreke ni inshoreke gabo ni inshoreke gore abazwi gutuma aseka kandi ibintu biturimo bidasekeje si ubwo wawe oya ndakwinginze ya mwisho nongera kunkoraho uraba ushaka ibindi sinabyirinze ibintu by'amahane by'iki kubera ko ubwo njye ndiyizi nyine ntabwo nshimisha za magore za hanjye ngo narashatse ni ukugwiza umurongo basi ubwira sibyo ndakura urashaka